urakoze cyane Didas nagira ngo nkosora gukanda uko nabonye ari nabavuga ngo ngo Diane no mukanda wihuriro kandi byo atari byo Radita ubivuze cyore barabivuze cyore eh narabibonye Radita ukifite freedom yo gukora comment ni radio dufite iyo expression yo kuganiza abanyarwanda ariko ntago wafata ibya Radita uka ngo byitirire ngo ishyaka rya Ron Singo ngo rifite umukanda Diane nabandi bashaka kubyoriraho ndagira ngo ibyo bibe clear Radita uka ni network ya radio aho abantu baza bakaganira tukavugana ku makuru ariko bitandukanye n'ibyemezo by'ishyaka cyangwa byihuriro nyarwanda bigomba guca muri politique ya RNC ntabwo rero RNC mu matora Diane ntandukana umukanda wa RNC twe turi radio dufite ubwo burenganzira bwo kujya gucukumbura no gukora commentaire ku byo twifuza abandorusa barandosa ku giti cyabo ariko ntabwo ari RNC yandorusa Diane Rwigara ibyo birumvikanye bisamaza wateza amatwi Philippe Mayimana kandi wumvise ibyo avuga hari byo ashima arashima Kagame ko yamutinyuye akaza muri politiki yamutinyuye namo ibisubizo ariko nanone tujye tubwizanya ukuri hari ukujya muri politiki uvuga uti nzaho ngiye niba Didas atatinyuka Enoke ntatinyuke Justin ntinyuke kandi navuga yuko wenda mwebwe mwamufite n'amahirwe yo gukora structure za politiki hariya mukaba mutishyamba siryero Mayimana ati ngewe ndabibona na ndagiye ngiyeyo ibyo yashimaga akabishima ndabyibuka ejo turi mu Buruseli turi Buruseli turiga mu birege twigaragambya turi hariya kuri ture taxi yamaganye abajya kwigaragambya aravuga ati nimujye gushaka Kagame muganire nawe arwanya abaprotesta contre Kagame atwamagana uyu munsi rero ibirimo kumukorerwa hariya ngenyeka ko atasomye ikirere ntabwo aho yagiye gukora politika hazi ntabwo politiki ibera mu Rwanda ayisobanukiwe nkeka yuko yabonye ko ibyo Kagame avuga akumva yuko nawe arimo akumva yuko ahawe ikaze akihuta ajya gukina politiki baramunenga batura uri umukene bagafotora imodoka ye bakayerekana bakamwerekana uko agenda batari kuyazakura amafaranga ya campaign ubundi ati abanyarwanda bagombye kuyama hari ibintu byinshi sishobora kumunenga ariko nagira ngo usurye utuntu duto duto yamvuga nti abakabishoboye baravuga bati ishyamba siryeru Philippe yagera hari ati hari ibyo ndimo guhura nabyo binkumira kandi twagiye tuvuga ku munsi wa mbere imbere y'amatora Enoke Kabera yabivuze avuga ati ibi nibiramuka bibaye bakamukumira abahutu bazaba bakuye muri politiki mu Rwanda ndaza kumuha ijambo mu kanya ariko ntaramugeraho yes Didas yes a second wemereye ndakwemereye Didas none se bwana Serije umukobwa umwangavu muvuga numva abantu benshi bashyize imbere muribuka ko ariwo kuri radiyo yawe yatubwiye ukuntu yari muri mu gikundi cy'abamasilasigame bamusingiza hanze barwanya abantu barwanya leta y'u Rwanda barwanya abantu barwanya Kagame urabyibuka neza I remember that Didas hanga komeza rero ubwo ndakubishyura bwimbise nawe sawa komeza Didas ndabyumva ariko nakubwiye ko radio itahuka ari network radio ni open radio open mic for everyone ntabwo ari very much so ntabwo ari RNC yandorusa ibyo birumvikana neza amagambo mvuga ni Serge Ndayizeye bitandukanye nuko wenda RNC yafata decision ikiti ibyo Serge yavuze birandorusa Diane Rwigara cyangwa ibyo Norable yavuga Kabera ibyo Christina Mukama yavuga ntabwo byakwitirirwa organization ahanga ikinavuga ngiye ntago Radio ihurijwe ryihurishya ivugira i Washington DC dufite saa 10 z'amanywa n'iminota 4 isaha za Washington DC saa 4 z'ijoro n'iminota 4 isaha za Bruxelles Paris na Kigali saa 3 z'ijoro n'iminota 4 isaha za London turi kuwa gatanu tariki ya 23 Kamena mwaka 2017 tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro utuntu tundi ku munsi udasanzwe wacyo kuwa mbere
tukaba tuniseguye ku nshuti zacu kuko tutabashe kukibageza kuri uwo munsi wacyo usanzwe. Mu kiganiro utu n'utundi twaherukanaga kuwa kane tariki ya 15 z'ukwa gatandatu 2017, bivuze ko hashize icyumweru gusa. None rero turagarutse nyuma y'icyo cyumweru muri studio Mukamuri kumwe nange Joseph Ngarambo bashuhuje, kandi nkaba ndi kumwe na Jonathan Musonera nsaba gufata mikro niba ariho anyumva akabasuza. Jonathan wari ho nyumva? Ndakumva neza bwana Joseph, uranyumva nawe? Ndakumva neza cyane Jonathan. Kambanze ngusuhuze wowe. Uraho Joseph. Amakuru. Amakuru ni meza. Izuba ryagabanutse se nkuko natwe hano twatangiye guhumeka gato? Wi ryagabanutse ariko iminsi ibiri ishize ryari rimeze nabi cyane. Byari bikomeye. Wi. Iyo byari bikomeye, komeza Jonathan. Kansuhuze rero abakunzi bacu bari badutegereje muri uno mugoroba kuri iki kiganiro, nubwo twatinze kugitangira ku isaha ariko tukaba tugiye kugitangira. Ndagira ngo rero nongere mbashimire rwose byimazeyo inama batugira muri ibi biganiro byose dukora, kandi mbashimire neza ubwitange n'inkunga badutera kugira ngo ibi byose tubashe kubikora. Nkaba rero mbaramukije muri uno mugoroba kandi mbifuriza amahoro y'Imana muri ibi biganiro tugiye gutangira, ngo muze dutarame tuganire tubwizanye ukuri ku bibazo byose duhura nabyo muri uno mugoroba. Amahoro n'imigisha y'Imana bibe kuri mwe. Nabi kugereho Jonathan, wowe n'abawe uti kuvuga ukuri ibintu dushyira imbere, kuvuga ukuri aha ijambo na kw'interuro yo gutekerezwaho twasezeranije bagenzi bacu bari batwumva ni ikomoka kuri George Orwell. Uriya wanditse igitabo cya 1984 mu cyongereza mu kivuga gute Jonathan? George Orwell cya 1984 mu kitabo cy'ikimo cyongereza 1984 ubwo ndo butari hunyumva ubanza bashyize muri mute. Nari ndimo mvugira muri mute. 1984 ubanza ariko mu kitabo bwawe. Yeah. 1984. Uriya mugabo rero wananditse The Animal Farm n'ibindi bitabo rwose bizwi cyane, yari umunyapolitiki ukomeye. Hari aho yavuze ati kuvuga ukuri ni igikorwa cya revolution mu bihe ikinyoma kiba cyarahindutse umuco. Kuvuga ukuri ni igikorwa cya revolution mu gihe ikinyoma kiba cyarahindutse umuco. Ngerageje mu cyongereza cyanjye kiba yabaye nagira nti telling the truth in times of universal deceit is a revolutionary act. Naho mu Gifaransa, kubera ko umugabo nyine ari mu ndimi zose no mu Gifaransa nyine bamukora za kotsi nyinshi cyane za citation. À une époque de supercherie universelle, dire la vérité est un acte révolutionnaire. Jonathan yahangaha mu bihe kuvuga ukuri nyine biba ari ingume mu bihe by'ibinyoma, nkuko bigwiriyeho ibinyoma bicicikana bya Kigali bya leta y'agatsiko n'ibinyoma bicicikana bya bo muri opposition bavuga ko bayirwanya, kuvuga ukuri ni igikorwa cya revolution. Urabitekereza iki Jonathan? Urakoze bwana Joseph, ngushimire rwose kuko iki gitabo cy'uyu mugabo George muri ingingo yacyo bivuga ku kuvuga ukuri ko ari igikorwa cya revolution mu bihe ikinyoma kiba cyarahindutse umuco, niko ko ni nayo mpamvu twashyize ukuri imbere kugira ngo ibyo abandi batinya kuvuga byananiye benshi mu Banyarwanda, twebwe tubasha gushyira uko kuri hanze kandi tukerekana uko guteye. Aha rero ngushimira kuri iyi ngingo wazanye, kandi mbwire n'abaduteze amatwi ko ikinyoma cyabaye umuzi
kuva mu mateka yacu kugeza uyu munsi wa none abanyarwanda ntabwo bari babona inzira yo kuvuga ukuri inzira yo kugira ngo bavuge ibyo batekereza bavugishije ukuri ari n'ubica cyangwa n'ubagirira nabi batinya kumuvuga ahubwo bakamukomera amashyi none ikibazo rero gikomeye nuko bimaze no kuba umuco mu bitwa ko bari muri opozisiyo barwanya leta yuri yamwicanyi Kagame bakaba mu by'ukuri ikinyoma kimaze kubizingiraho tumaze igihe tubivuga kwerekana ibinyoma biri muri opozisiyo none ahubwo nkuko wenda turi buze kubibona mu biganiro bamaze iminsi bakora bagenzi bacu bo kuri radiyo itahuka ni bya bindi twavuze by'umutego wanga ikinyoma ushibukana nyirawakiraho byatangiye kubashibukana babuze aho babigarurira mu biganiro bamaze rwose iki cyumweru bakora ni ibintu bishekeje iyo ubikurikiye ugatega amatwi ushaka mu by'ukuri ukuri kurimo hagati y'abayoboye ishyaka rya RNC ishaje no hagati ya radiyo itahuka n'abayiteze amatwi ukibaza se aba bantu bumva ko kuko abanyarwanda ari abantu b'injiji badasobanukiwe bumva se ko batamenya ukuri ngo bisobanurire ibi rwose Joseph ngushimire iki kiganiro kije cyari gikenewe cyane kugira ngo dusesengure twerekane ko ibinyoma tumaze iminsi tuvuga yaba ari ibinyoma bya Kigali yaba ari ibinyoma biri muri opposition noneho abanyarwanda batangiye kubibonaho noneho ishyaka ishaje risa nka urigaragara nkaho ritakiriho kugeza naho serije noneho radio ya nayigiziye rwose noneho ntabwo igihuriye n'ishyaka n'ibikorwa ikora ntabwo ari iby'ishyaka waranavuga ngo wowe ngo ashobora kuvuga icyo ashatse ngo ishyaka niryo ritabyemereye Jonathan nyine nibyo mvuga kuko radio niye we yavuga ibyo ashatse kuri radio ishyaka ntabwo ribyemerewe kandi igisekeje nuko iryo shyaka riza naryo rikavugira ibyo rishatse kuri radio kandi ikindi ni umukadiri w'iryo shyaka ukomeye arahabwira Didas ngo raditahuka ifite freedom of expression ariko political party does not have it gutyo muri magambo nzabije ubu sinagateguye ariko ni nkabura ndaza kugashyiraho ngo Didas ngo raditahuka ifite freedom of expression ngo ariko political party does not have it mu yandi magambo ngo raditahuka ngo ifite ngo uburenganzira nyine bwo kuvuga icyo ishaka mu gihe ngo political party no kuvuga iriya ishaka uburenganzira ibyo Jonathan aho urumva icyo ari cyo aya mategeko twavuze George Orwell byanyibukije yangurube banza yitwaga Napoleon imwe yavugaga ngo ntuza ngo gende imoro y'ikoro Jonathan ndakumva yasezeranye kuba abantu baringaniye no guharanira uburinganire bw'inyamaswa ariko zigeze aho ngaho nyine zimaze kuryoherwa na sigise ziti burya harimo abo turimo rikoro na serije ni muri rikoro ariko binateye agahinda nagerageje kwibaza nsubira inyuma ndeba ubufatanye bwa Kayumba na Chondo mu gusenya RNC yego nibaza ese ubu byamamariye iki uretse kugirira nabi abanyarwanda gusenya inzira twari tugezeho tumaze kubaka umurongo ko kurwanya kariya gatsiko bagafatanya kubishimuta nk'uko bagize Rwigema na bagenzi be General Gisa Rwigema na bagenzi be muri 90 yego Kagame na gatsiko ke ka DMN agafatanije na Kayumba na Kabarebe bagafata FPR bakayishyira mu maboko yayo na RPA noneho bigakora
ibyo byakoze byo kwica abanyarwanda kugeza uyu munsi wa none bitarahagarara. Noneho ikibabaje ni iki? Bibwiye hari ko Kayumba yibwiraga ko azabishobora nk'uko byagenze muri 90. Yego. Noneho byaramunaniye, bigeze naho noneho Serge amaze kuba ari busigaye ategeka ibyo ashatse n'uvuze kuri radio, ni radio ya Serge. Uretse gato Jonathan, uretse gato twumve ibyiyongeye. Uwo munsi yabivuze ni ukuvuga ejo. Radio Itahuka, ijwi ry'Abanyarwanda ivugira i Washington DC hano muri Amerika. Dutangira ibiganiro byacu by'umunsi wa kane, ni tariki ya 22 z'ukwezi kwa gatandatu, umwaka wa 2017. Muri kumwe nanjye Serge Ndayizeye wabategura ikiganiro cyanyu cy'uyu mugoroba, bikaba bineje kongera kubana namwe inshuti bakunzi bateze amatwi Radio Itahuka. Kuri uyu mugoroba rero turakomeza kuri gahunda zacu zirebana na politike y'u Rwanda. Urumva ni muri icyo kiganiro cy'ejo turi tuvuga ati Radio Itahuka ijwi ry'ihuriro nyarwanda. None se Jonathan, none yazanditse ijwi rya Serge Ndayizeye cyangwa n'ibindi ashaka byose Jonathan? Mu gihe ijwi cye ijwi ry'ihuriro nyarwanda yagize ati rwose ati ihuriro nyarwanda ni ryo ridafite uburenganzira bwo kuvuga ibibonetse byose, ariko ijwi rya RNC ryo rifite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ribonye. Ikigaragara ntabwo nawe Serge amaze kubona ko ishyaka ryasenyutse ritakigira ubuyobozi, kuko nta buyobozi buhari, ntawe umutesha. Niwe usigaranye iyo radiyo akayivugiraho ibyo ashatse akanyomo. Ikibabaje kandi ni uko azana abakadire bagenzi be bo muri iryo shyaka bakavuga ibintu kuri radiyo ntabinyomoze. Yaragize ati radiyo ivuga ibyo ishatse, abo bakadire bati dushyigikiye umukandida wacu wa Diane Rwigara, turamukoresha twebwe muri RNC. Ntabwo yagiyeho by accident. Nyuma rero bimaze kumukoroga bagombe ko harimo no muri imbere harimo amaje batesesereje bite byawe ko byivanze. Aratangiye ati rero ati atwe do ati kujya do do but safara na bidasa ya mucecekeshe ariko ndamubera ibamba. Atese ko naherutse muto mwaravuze ko ari amatora mukayemera, ni gute mwasimbukiye ku muntu? Hari ahandi ahubwo ndahafite ubanza haru ntashyizeho ahavuga ati uzuriya mukobwa ko ari we, reka mbisome. Ntabwo natunganyije kiri yabyo. Haravuga ati ati hari ahantu rwose aturiya mudamu akamwaka isogonda tuzayishyiraho ubutaha Jonathan Sofu. Ati Serge ti yes rwose nyine ati just a second Serge nyine yamusaranye ariho amubuza kuvuga aturanyemereye. Undi ati ndakwemereye Didas. Ati none se bwana Serge uwo mukobwa uwo mwangavu muvuga numva abantu benshi bashyize imbere muribuka ko kuri radio yawe yatubwiye ukuntu yari mu gikundi cy'abamotsi ba Kagame bamusingiza hanze barwanya abantu barwanya Kagame. Urabyibuka neza? Serge akamusubiza mu cyongereza nyine ikinyarwanda cyakamye ati I remember that Didas aho byose ndabyumva. Undi Didas ati yes komeza rero. Ati ndakwibukije urabyumvise nawe komeza. Noneho Serge nyina kumva arakubititsa kumva mukoze mu gisebe ati Didas ndabyumva ariko nakubwiye ko radio Itahuka I network radio ni open radio open microphone for everyone ntabwo ari RNC yandurusa. Ibyo birumvikana neza, amagambo mvuga ni Serge Ndayizeye bitandukanye n'uko yenda RNC yafata decision iti ibyo Serge yavuze birandurusa Diane Rwigara cyangwa ibyo honorable yavuga Kabera ibyo Christina Mukama yavuga ntabwo byakwitirirwa organization ahangaha.
noneho undi didase gasana icyo navugaga njyewe ntabwo tuzafata abanyarwanda nk'ibigoryi Jonathan. Oh my god. Iyo clip nzayigaruraho hari ukuntu nayibuze na nayitunganyije. Nagira ngo rero wumve ati ntabwo tuzafata abanyarwanda nk'ibigoryi ati sereje hagarara stop it. Urumva neza? Ati rwose ati byo mukama yavuga mukama ni commissaire Christine ngo ibyo yavuga ngo ntabwo ndeho ni quotation ntabwo byakwitirwa organization ahangaha. Ni yandi radio. RNC ntikibaho. Twavuze ko ari umuzimu reka twibukiranye mu kiganiro cyashize. Twavuze ko ari umuzimu. Jonathan reka tunibukiranye ikiganiro cy'ubushize twahereye nyine kuri ibi bintu by'abazimu ku mugani bya RNC ni umuzimu gusa rero radio itahukayo isigari iki kuko ni ikibazo ahangaha ni ibintu byo kwibazwaho kuko na Serge nawe ntazi aho ari ntazi icyo ari cyo ntazi radio ijwi ry'ihuriro nyarwanda icyo bisobanura iyo rero tuvuze tuti nta buyobozi buba mwe muri RNC ishaje yararangiye abantu bakagira ngo turakabye bakaye yego ni umuzimu ugenda nka reka George Osborne niwe wavuze ngo abwira uyu mudamu wa hano prime minister yego dead woman walking yego ati dead woman walking yari aherutse kudusura hano mu Bufaransa yaraje kugerageza gutreta ukuntu basohoka mu muryango w'Uburayi iriya Brexit nyine ariko nyine aza nyine abebera kuko nta mbaraga afite uzi ko yatakaje nako twaranabivuze bazi abaturo batwumva yuko uriya Theresa May yatakaje ubwiganze kandi aribwo yashakaga burushijeho noneho nubwo yari afite akaba yarabutakaje bityo rero akaba nta mbaraga afite nyine ari dead woman walking ku mugani wa George Osborne wabivuze aha twanabonye ukuntu birakomeje ngira ngo Jonathan ngira ngo aho ngaho ntarabasha no gushyira ya guverinoma ngo ayishyira neho na kagashyaka gatoya nyine abashe kugira ubwiganze bigezeho mbese Jonathan biracyari mu biganiro ntabwo bari bumvikana kandi agomba kuganiriza umuryango w'umwe bw'Uburayi kugira ngo nyine arebe ubu niho ari Bruxelles utyo kugira ngo arebe ukuntu ubwongereza bwasohokamo bwemye ariko iyo guverinoma idafite imbaraga kandi rero muri Europe Ubufaransa bukaba buhagaze neza bizamugora yari yahereye hano mu Bufaransa igihe bakenaga umupira nawe yari yaje kureba ndumva ariko cyumweru gishize Jonathan yari mu mupira nawe hari kumwe na ari kumwe na Perezida Macron nyine bariho bogeza ubwongereza n'Ubufaransa bariho bakina bityo rero yari yatangiye gutereta neza hera no mu mupira nyine ariko afere na afere sinze no muri uwo mupira hari abasore hano bari bashyizemo abasore batuye cyane batera neza rwose hari n'umusore w'umunyarwanda ubwo turiho tuvuga n'imipira hari umusore w'umunyarwanda ukina basket witwa Frank Ntirikina ba draftings akaba yabaye wa munani muri draft ibintu bikomeye cyane mu mateka y'Ubufaransa nibwo bwa mbere umufaransa ageze kuri uwo mwanya undi wari warageze ku mwanya mwiza ni umuhungu wa Yannick Noah uriya wakinaga tennis uriya muhungu niwe watoreye gukina muri Chicago Bulls akaba yarageze muri draft ku mwanya wa cyenda none uwo mwana w'umunyarwanda Frank Ntirikina yageze ku mwanya wa munani nibyo bintu bireho bivugwa hano mu Faransa cyane ariko si naho honyine naho byakorewe muri Amerika n'umwana ugiye kuzuza imyaka 19 wafite 18 ufite capacité irenze urugero mu byerekeye ku muri basket arakomeye cyane iyo ni byiza cyane reka dukomeze wenda tuzabigarukaho yego tuzabigarukaho tuzabigarukaho aba
bamwe mu bagenda bahagaze ubwo twari dutarutse kuko urwo n'urubyiruko n'abana batoya bariho bajya imbere ni ukubakeza nabo umuntu akabashima twari tuvuze mu Tereza May ko yaje mu mupira ariko hari n'uwo mupira wa basket n'ukomeye n'abana batoya bakomoka no mu Rwanda b'abafaransa yego ariko bakomoka mu Rwanda bariho bagenda bazamuka n'abandi tubyishimire ntabwo hari ibi binyoma gusa ntabwo ari ibinyoma gusa no kuvanga no gucanganyikirwa nko kwa seri ari nabyo biza kwigisha urubyiruko rega urubyiruko rukeneye kumenya ukuri mu kiganiro utundi tundi yo giherutse tariki ya 15 z'ukwa 6 twanyeze ikinyoma cya Ali Abdul Karim aho yihanukiye akemeza ko RNC ishaje abereye komiseri koresha Diane Rwigara twarabikoze ibyo ngibyo hari tariki ya 15 rwose hashize icyumweru mu kunyomoza Ali Abdul Karim rero twashyizeho amajwi ya Diane ahakana gukorana na RNC ishaje ndetse akanongeraho ko nyirarume komiseri Ben Rutabana yabangamiye umuryango we yinjira muri RNC bityo ndetse na se mbere yo gupfa ngo akaba yarandikiye umuhutuzi Kagame yuko rwose atagomba kumufata kimwe na muramu we ko ntahuriye nawe ibyo Diane Rwigara akaba yarabisubiyemo anavuga ati rwose turiya marume yibereye mu Burayi amerewe neza ibyo akora ntiyibaza uko tumerewe hano twe twasigaye ino mu Rwanda hari byinshi umuntu yavuga kuko mu by'ukuri ntabwo umuntu agomba kuzira ibyo nyirarume akoze nakaga ibyo turabigaya ariko rero turavuga hano uko ibintu byavuzwe ntabwo ubundi umuntu yagombye kwihakana abo bavindi mwungu nuko bagiye mu bintu binibi ariko urumva aho Rwanda ruba rugeze gusa rero ikibazo ni gute RNC ishaje yiruka inyuma ya Diane Rwigara wihakana RNC ishaje akanihakana ndetse ikibazo kiraho ni nako rero yego Jonathan komeza aho dike ahaguruka akajya kuri mikoro ngo Diane baramukoresha yani yagiyeho by accident yego ntihagire ubuyobozi bwabo buhaguruka ngo bunamwamagane ngo yego ntacyo kuko ngo ntabwo bashyigikiye ngo amatora kandi baniyemera ngo bashyizemo umukandida akabiyamaga mu magambo ye rwose niba ngombwa turaza kongera kuyasubiza ibyo binyoma angira ngo hari ni nabyo byateye sori rero no kuvuga ati radio ni yanjye ahubwo mu bantu ntibazongere kugira bajye bavuga ibyo bavuga nare nisigiye ikibaho oya ejo Didas Gasana utaruherutse no ubanza amaze kuyiranga utaruherutse yaraje ramubaza nyine nkuko wabyumvise ati by the way ati ariko mwirwa mwiruka inyuma ya Diane Rwigara kandi mwaravuze ko mutemera amatora byari ejo rwose mbisubire mu tariki ya 22 z'ukwa 6 baguma kukiniganwa bagume bakimire bazageza abo bahaguruke babyamagane babivuge turimo turabivuga ariko ubu noneho nabo batangiye kubyumva ejo rero atinyuka kuza kuri radio akababwira ati ave murabeshya abanyarwanda rwose ntimukabafate nk'ibicuro ati ejo rero hari ejo tariki ya 22/6/2017 hashize gusa icyumweru twamaganye nyine icyo kinyoma uwo munyamakuru Didas Gasana araza anenga ukuntu RNC ishaje yasimbuye mu kwamamaza Diane Rwigara kandi yaravuze ko itemera amatora ya perezida wa Repubulika y'u Rwanda ateganyijwe ku itariki ya 4/8/2017 ibyo rero nk'uko tubyumvise Jonathan Mukanya byatumye Serge Ndayizeye yihakana ibyo yavuze uwe rwose na bagenzi be bari badukarimo inshuro nyinshi inshuro zitabarika ndetse anarenzaho ko radio itahuka yemerewe kuvuga ibyibonye byose ko kitabyemerewe ari RNC ishaje nyiri radio kandi kwivugirwa kwitahuka bitagomba kuyibarwaho kabone niyo biva mu kanwa ke Serge umukuru wa radio cyangwa ku mukomiseri nka Christine Mukama yatanzeho urugero Jonathan kuva ryari wahoze uri umukangurambaga mukuru nyine icyo gihe hariho ubukangurambaga n'abakadre barabakadre hari abagusimbuye ndavuga bwana Pimake
bake nibuka rwose simfite clip hano aho yavuze ngo rwose ngo ibintu bimeze neza ngo ariko rero ngo tutabeshye ngo tudafite Serge Narade tahuka ngo RNC ntabwo yabaho urabyibuka Jonathan ndabyibuka uri pima cyangwa gusimbuye ndabyibuka none se urumvuga ubukangurambaga butigisha Serge wundi Serge yagombye kuba yarigishijwe yaramenye kuko amaze mu gihe kinini reka ngusetse uribuka ko imake yayo bamaze kumuha umwanya ngo avuga ati mobilisation ngo nengera yishyize muri ko wero yego tuzagashira ka Jonathan urete nzaguha na audio ye ubu nijye wa muri Krise yari yarigeze mu Tanzania yego ndabwira nti hafi ntabwo ushobora guta ubwoko bwawe ngo uti igihugu cyawe uyigire ufata ubwoko butari ubwawe bw'ikindi gihugu ugomba guhaguruka ukabuharanira nuko yaje muri RNC yego uribuka turi i Buruseli nyine asobanura ukuntu namurokirise n'ukuntu namukuye ndabyibuka neza cyane ndabyibuka neza cyane muri inshuti zikomeye arangije ati Musonera yari yarashyize mobilisation muri ko ubu se noneho we yayishyize ariko ari Abdul Karim yaragiye atavuga ati Musonera si general ati hari general hari mujyana amujyana kwa general ikibazo nuko yamujyanye aho general akaba ari buri muri ko ese abahe ku mugani wawe Jonathan ariwe ari nabo bambariwe ubushize twavuze ko yakoze nka bikomago nka colonel bikomago wakoze kudeta noneho agashyiraho umuntu w'umuteruzi w'ibindi w'umuhutu witwa Ngeze Francois wamazeho iminsi 67 noneho byose bikabapfana urabyibuka Jonathan ndabyibuka cyane gukora kudeta noneho urangiza ukabura ukajya kwihisha abahe bikomago Kayumba Nyamwasa umuteruzi w'ibindi Tondo nawe bajyanye ku rugamba akajya kuvuga ngo Kayumba Nyamwasa ngo ntabwo ari mu buyobozi abeshye ari we nyine wakoze kudeta ariko akihisha akabihisha inyuma wari he ku mugani wawe Serge abaye wande ko ariyo mpamvu binamunaniye Jonathan umuyobozi wa RNC wa muteruzi w'ibindi bashyize mu mujishi w'imbere yego ari abahe harya yitwa harya opinion yihagira position yihe mu mutwe Jose ijambo rye ribirihe uraduta undusha na politique nagerageje gushakisha ijambo rye n'icyo yemera muri politique sinkize icyo yemera icyo atemera kibiki none ngo niwe uyobora RNC harya nimero ya kabiri ngo akaba ndi harya Jonathan ari mu mushishi w'imbere Joseph Sigaho ngo nimero ya kabiri harya ngo ni General Kayumba Nyamwasa ari yo se yiganye Kagame uzi ahita akoresha nyine igitugu yari afite cy'igisirikare noneho agashyiraho umwanya wa vice president ateganya kuzakora kudeta none undi rero dore ko amwigana nyine ari n'impanga akaba namwigana ko afite urwiganwa ati gihe rero ati ubundi ngo ntiyari mu nzego ariko ageze aho ngaho hazijyamo abango nimero ya kabiri oya uribuka ahubwo ukuntu yasimbukiye ku mwanya wa Gahima avuze ati gihe sinshobora kujya mu bintu by'amatora arimwo amatiku arimwo ibibazo bikomeye mutagomba kubanza gukemura ngo ayo matora murayajyamo muri mu ntambara z'indani gute ndabyibutse cyane Jonathan ni wari ubiri inyuma ikindi kimwe amaze kubisenya Gahima ari zayinize atumwanya ndawufata rwose ako kanya ahita awufata nta soni nta n'isoni afite uri hari arega yari yarakuyagaho ku kibuno none abahe ahubwo ikibazo yaje kuza mu mwanya ko yari kuri amatora ari utoresha ari we wakira kandidatire iyo yayihaye ndeko icyo kibazo mpora nyibaza ko nawe urakinsubiza harya habayeho amatora Jonathan we niko avuga ngo nta nyuzi ko yanayakwirakwije se muri abo bateruzi ibindi be n'induru zabo ngo twahunze amatora bazabeshya kugeza ryari iyo twitonda ngo ari kudushakira soft landing ari muri landing imeze itewe muri kino gihe
Jonathan rero rwose akabi gasekwa nka keza nukuri nukuri akabi gasekwa nka keza ibintu birakomeye birakomeye umuntu ahenderwa mu isoko gatonganya inzira koko none se Jonathan iyo umuntu ari bavuga ati ati RNC ibyivuga ntibireba yifite freedom mu gihe nyirayo nako ntuza itahuka ni radio ivuga ibyibonye byose ikagera na freedom mu gihe nyirayo nuvuga RNC ishaje ngo yo idafite freedom ngo ari political party ibyo bintu serije yabyize he Jonathan yabyize ko icyo kikwereka ko RNC itakibaho ntabwo ikibaho ikindi cyakabiri ikikwereka ko itabaho nuko anazana n'abakadre ba RNC bakaza kuvuga ibintu bicurikanze mu gitondo bakavuga ibi niba byemera nimugoroba bakavuga ko babyemera mu gitondo bakavuga bati ibyo na byose ntabwo ari ibyacu twanakoze itangazo ubwo se wowe urambwira nta buyobozi buhari nta bushobora kuza ngo buvuge buti radio yataye umurongo aba bakadere bataye umurongo baravuga ibintu bitari umurongo w'ishyaka none se iryo shyaka riri ntirifite ubuyobozi umunyamabanga ntagaragara umuyobozi koordinateri waryo ntagaragara uwungirije ntagaragara uwungirije ntagaragara uwungirije ntagaragara ariko se Jonathan abanyarwanda bakwiye kumenya ko nibyo nabaze mvuga ngo umutego wanga ikinyoma ushibukanye nawe kiraho umutego warabashibukanye kubera bakoze ibintu mu binyoma mu bujura bamenyereye ibi bintu twakoze byari bihaye ihumure abanyarwanda bigaragara ko hari ibikorwa bigaragara byari byarakanziriya leta barabihungabanya babikubita hasi none ubu ngubu barasinziriye nabo barahwereye ni imizimu igenda imizimu igenda gusa rwose uruzi ko Ali Abdulkarim yari aherutse kuvuga nyine ko ngo Kagame ari umuzimu ugenda ntabwo aho turumvikana na FPL nawo n'undi muzimu ugenda ariko rero nabo ni umuzimu ugenda Jonathan reka tubanze twumve twongere dusubiremo twumve ahantu avuga ngo dukoresha Diane Jonathan ngo dukoresha Diane reka rwose tugasubize muri gato cyane n'ubusabusa murabona bya bintu twababwiraga murabona uko bimeze dukoresha Diane rero kugira ngo twereke abantu cyambere na mbere twereke ikinyoma kiriya leta twereke igitugu kiriya leta twereke intege nke ziriya leta kanashaka ngo tumushimire ubwitange kugira ngo ashire ubwoba kugira ngo agire ibiki ave hariya avuge ibyo twakabaye tuvuga twebwe ariko twebwe as a matter of principle ntabwo dushobora kujya mu matora aho ashingiye ntabwo dushobora kujya mu matora tuzi yuko constitution ayo matora ashingiyeho ubwayo bayimanu barinze bagahindura bakayikora bayikoreye Kagame gusa nubwo abatanditse mu izina rye ariko urabibona iyo bavuze ngo perezida uriho kubera ibi ngibi tumuhaye imyaka 7 urabyumvise Jonathan ndakumva neza Joseph ndabyumvise ati dukoresha Diane none se Serge ari warahakana iki kandi ko ari warahakana iki yego nibyo bizasiga sana yamubwiraga yego anamubwira ati ntabwo abanyarwanda ari ibigoryi ntabwo ari ibigoryi none se niba uvuga ngo ijambo rya Serge mukuru wa radio ni umuntu ukomeye cyane umuntu uyobora radio cyane abafite umutima wa organization ni n'umwe mu bagize biro politiki y'ishyaka yes niba rero umuntu ukuriye radio ari na membre wa biro politiki y'ishyaka avuga ati ibyo mvuga nta ati nshobora kuvuga ibyo mbonye byose nk'aba bavugirije nk'abananga yivuze ari muri komite yego ari muri komite muri biro politiki umuntu usumeze nduva na executive ashobora kuba yirimo sinzi uko bimeze ubu ni akavuga ati komiseri nka mukama ashobora kuvuga ibyo abonye ari ashobora kuvuga ibyo abonye bikavugirwa kuri radio ya RNC ishaje
atari ko bikaba bitareba RNC ishaje aho urumva mu iki Jonathan RNC niki ntabwo iki cyaka cyabone ntabwo iki niba ritarimo radio niririwe mwa bakadere baryo nuko kuvuga ngo kibaho nirikibaho ngirango buri wese arumva icyo ari cyo hanyuma Jonathan ngo subize hose aho Diane abihakana rwose bishireho kugira ngo abantu babyumve yego batajya bagira ngo wenda nibyo twebwe twivugira ntabwo aribyo tuvuga tuba dusubiramo dusesengura twerekana ibinyoma by'abantu bitwa kuko iki tubabaje cyane ni opposition kuko opposition ikwiye kugira imbaraga ikavugisha ukuri kuko niko kuzatsinda iriya leta message z'abantu baba abanyarwanda Jonathan message ni gute abo bantu babayobozi bakomeye muri urwo rwego bavuga ngo twibye tuvuga ngo nta bihuriye na RNC ishaje ngo twidure ngo tushobora kuvugira ibyo tubonye byose abanyarwanda si babumva bakumva iki Jonathan kandi ari abayobozi ngo bategereje kuzayobora abanyarwanda bategereje ngo kuzayobora abanyarwanda abanyarwanda babumva bo bafata iki ko ari nabyo Gasana Didas yavuze ati ntimugafata abanyarwanda nk'ibicucu bafata abanyarwanda nk'ibinungu Jonathan Nukuri. Ndarengana ariko sinzi icyo nzira niba nzira uriya muramu wanjye uri hanze bira ntacyo tutakoze ngo tumuhane cyangwa muri nawe nawe yarabitekereje yarabyibajijeho aranabyandika avuga ati ntaho muriye nawe niba ariyo mu nziza mubi ntaho muriye nawe kandi natwe ntaho duhuriye nawe vraiment si njye no kugira ngo ajye mu biriya bintu mbaye honest sinzi n'ukuntu yabigiyemo sinbyumva azi neza ibibazo bishobora we yimereye neza hari i Buraya ntabona ko ibyo avuga ibyo akora byose byagombaga ku mubyeyi wacu hanyuma wavuze ko imitungo ngira ngo urabyumvise Jonathan bamaze iminsi rwose buri wese wumva radita ukayumvise ukuntu amaze iminsi Diane Rwigara noneho rero waramwihakana ngo kandi ngo nibyo bavuze ngo ntabwo bireba ihuriro rishaje ari nifishaje ngira ngo urumva ko batakimenya ibyo bavuga n'ibyo batagomba kuvuga ikindi kirumva ko Diane ababwiye ati rwose ati na data mbere yo gupfa yagize ati ati niba ari uriya muramu wanjye umpora rwose ntawe mpuriye nawe ati kandi rero yandikiye Kagame n'uwo mukobwa wumvise ko ikindi cyo Gasana Didas yibukira turiya mukobwa si we yivugiye yuko yarwanyaga abarwanya Kagame yicaraga turwanya nka opposition ati none muramushaka wiki cyane cyane ko muvuga ko mutemera amatora Jonathan ijambo ni ryawe Jonathan ni ikibazo gikomeye cyane kuko iyo ubona mu by'ukuri aho RNC ishaje igeze aho abakadere bayo bageze aho radio mu by'ukuri badushimuse aho igeze imikorere yayo kuba byonyine no muri abo bakadere nta discipline bagira bashobora kuza kuri radio yumvwa n'abanyarwanda aho bari hirya no hino ku isi bavuga ngo radio ni ya Serge ivuga iby'ishatse ariko RNC ntishobora kuvuga iby'ishatse kuri iyo radio kandi abakadere bayo ibyo bavugira kuri radio ni ibyabo si ibya RNC kandi bati uyu ni umukandida w'ishyaka ubona we umukandida
buyitirira nawe ati abo bantu ntaho mburiye nabo none se koko tutabeshanye RNC irihe irihe mu by'ukuri ubuyobozi bwayo burihe aho radiyo igeze ahita akigira umurongo Serije ahita nahagatanisha ibyo abonye byageze aho noneho akaba atangiye no kujya atongana n'abaje kuvuguruza no kumwereka ko ibintu bavugira kuri radiyo atari byo ari ibinyoma kugeza aho noneho avuze ati radiyo nta ihuriye na RNC radiyo ni iyanjye gihe Serije niko biri nawe rero wumve muri uyu mwaka ushize uribuka inkundura yabo bamereye nabi abanyarwanda hirya no hino babaka amafaranga none ubu barababaza ibyo batangiye amafaranga none barumva ibyo barimo baryaniramo kuri radiyo ngira ngo hari n'ikiganiro tuzazaho kirebana n'ibyo ngibyo icyo kiganiro tuzagikora Jonathan kirebana n'ibyo bintu basezeranije abanyarwanda ahubwo bagombe ko ari byo bitumye nyine mu mutwe bitagikora neza bitagikora neza kuko ibyo basezeranije abanyarwanda ubu bariho barabibishyuza bavuga bati dore Kagame agiye gusubiraho nyine kubaho cyami ati mwebwe ibyo mwadusezeranije biri hehe ngira ngo urumva impamvu bamwe babikomago babundabunda urumva ni wa mugani bari inshuro n'inshuti none bishize badahari ariko sinabikomago wenyine Jonathan ni nakagatsiko k'abatutsi bahoze mu gisirikare baba escort najyo tuzaga kukaba escort ejo bundi Ali Abdul Karim yageze gutya ariho abwira umu escort witwa Jean Paul turayishimye mu kiganiro cye ati abantu ba escort rwose sa basirikare b'abanyamwuga sa ba professional atari ko nibo Kagame akunda niwe yagabije byose ngabo bakabarebe ngabo bakayonga yibagirwa ko ariho abwira umu escort witwa Jean Paul turayishimye yibagirwa yuko ahubwo Kayumba Nyamwasi nyine impanga ya Kagame nawe yaduteje aba escort barimo bari abajenosidere bagenzi be baba escort bari aba major Rutayomba nabo baburiwe irengero kuva twashyira ukuri ahagaragara nabandi bagiye bavura nka ba Kadogo yego nabandi baba escort yari yaraduteje nyine yumvise ukuntu muza bikorwa mukuru Dr. Toje n'Udasenga avuga ati bari barandembeje ahubwo gusa ahubwo cyo twamubeba nuko atatubwiye kuko hari igihe batari bafite imbaraga zihagije twashobora kuba mwamururaho ariko yari yagerageje nyine nk'umuntu ukuriye ihuriro kugerageza kwihangana kugushinyiriza aho tubimenya nyine byarakerewe Emerende Sederi yari yunze na FPR DMI na RNC DMI kugira ngo nyine bigarurire ibyo twari tumaze kuvunikira twarayivunikiye cyane Jonathan kubarusha bose ibyo twari tumaze kuvunikira harimo ni radio ahubwo turaza no kwigaruka aho gato y'amavuna amavuko yayo dore ko nabo bagiye basiba amateka Serije yagiye asiba amateka radio tuze mukanya ko yego uribuka ibintu twabwiye Kayumba igihe cya micombero muri 2015 yego muri 2015 yego afite amakuru yose y'imikoranire ye na Kigali yego avuga ngo arabakina yego urabona ko micombero ari igikenya mu gusenya cyane si bwo bwa mbere yashenye we ni umwe expert mu kubuka amateka ye uko yagize vize president pasteur Bizimungu yego rwose uribuka uko yaje muri 2012 akaza ameze nk'ivu rihoze kandi ririmo umuriro cyane uribuka uko yashenye FDU rwose asenyuka mu kanya nk'ako guhumbya afatanije na Kayumba na Chondo gusa rero Kayumba we nk'uko twabivuze yari ameze nka ya mpene y'abarundi yisenyeye nk'uko nk'imene abanyarwanda bari bakeneye RNC ariko na Kayumba by'umwihariko yari ayikeneye kuko ngo yisamburiye ko nk'imene ejo bundi aha mu mwaka ushize urabona uko micombero yarangije ashenye misiyo ye rwose ayitunganije RNC ayishenye we ni igisambo kiri aho ngaho akaba ari n'umwicanyi nyine w'umuprofesionel arabimenyereye
ikindi cyo ntabwo ahigwa nka Kayumba we ibyo yakoze yabikoze ku buryo adahigwa ariko Kayumba warahigwa ahigwa nande kuwa kamuhiza ari wumukoresha arahigwa nande nibyo ngibyo rero urabona ukuntu ibyo twavuze ibi arene sigeze ibi byose ntagiye tutabwiye Kayumba gusa rero ni akozwe n'amanyanga aremerewe n'amahano yakoze gusa rero Jonathan harimo abavuze ngo wenda ngo turagenda ngo twari dukwiye kukabije ngo barumvise oya ukuri tugomba kugushimangira ukuri nk'uko twatangiye tubivuga dukoresha ariya magambo ya George Orwell kuvuga ukuri ni igikorwa cya revolution mu bihe ikinyoma kiba cyarahindutse umuco uyu muco rero kubeshya usanga muri za FPL DMA ukabisanga muri RNC DMA ukabisanga muri MLNCDR bikaba byarabaye umuco icyo kinyoma tugomba rwose kucyamagana Jonathan ubanza na ku kimwe ijambo no ntabwo wanciye mu ijambo gusa nerekanaga uburyo bagiye bakoresha mu gusenya nkuko twagiye tubisobanura mu bihe byose byashize none kubera ikinyoma n'ubusahuzi bakoresheje ku banyarwanda ubu ni ukuvuga ngo abanyarwanda kugira ngo bagire icyizere ku bandi ni ibintu bikomeye kubera iki kubera ko opozisiyo yagiye igira abantu b'ibisambo b'ibisahuzi RNC yarabateshye turababwira tuti have mureke ibi bintu mureke kubeshya abaturage mureke kubeshya abantu baravuga ngo turimo turababuza ngo ku rugamba rujya mbere ngo turabuze urugamba ko rujya mbere ngo turabuze ubwiyunge bw'amashyaka ngo na societe civile harye baheyo ngo turabuze ngo n'ubwiyunge bwabo nabo abari abo mu mashyaka yego ngo nashaka tubereka tuti have ibintu mukora si ibyo mwataye umurongo none birihe ku mugani wawe hanyuma none nishaka bararitaye abitwa ngo ni abayobozi baryo barihishe abandi basigaye solide radio yarayishimuse ubu ishaka ryo ryarapfuye burundu hasigayeho wa wundi ndi kubomborekana nk'idebe ririmo ubusa gutsure aho ngaho ruraza bumvise nk'ibyo bapromokanye by'ama escort nibyo kamba bayamutamitse akaza agapromoka arapromoka mu bintu atazi ayo ma escort ntabwo azi uko akora ntazi uko yubatswe ntazi inshingano za escort izo arizo gusa arapfa kuvuga reka twibutsa aba Kayumba Nyamwasa nyine wakoze coup d'etat mu ihuriro muri RNC noneho akamera nka bikomagu twibutsa aba Ali Abdul Karim nyine birirwa babeshya twibutse na ba Serge Ndayizeye mu by'ukuri babeshya cyane ariko bamaze gucanganyikirwa twibutse n'abandi bose babafasha muri icyo kinyoma yuko ku mugani umutego w'ikinyoma nyine ushibuka rwose umutego ushibuka nyiracyo akiri aho ngaho ushibukana nyirawo akiri aho ngaho ikindi cyo uribuka hambere aha ngaha nyine hari ku itariki ya 18 z'ukwa gatandatu 2017 aho Ali na Serge nyine bariho bari muri amagambo menshi cyane bariho babomborana noneho bakaza kwibukiranya cya gitabo cy'imbwa ariko bagira udushya umushinga w'igitabo cy'imbwa rekaza gushyiraho Jonathan ngira ngo dusesengure iyo mvugo arakomeza atuka mugenzi we wahoze ari mugenzi we generali Kayumba Nyamwasa amugira umujura kabarebe yirengagiza ubujura we yakoze ayoboye ingabo za RDF muri Congo ubu ntabwo ari ubuhamya nabwirwa ahubwo njye n'ubwo nzi ko nari ntuye Kinshasa uko yavugwaga uko byagenze yirukankanwa avana Kinshasa ubwo ni ubuhamya nanjye naza kubabwira ati Kayumba ni umujura ariko abarebe na Kayumba ninde mujura mu maso ya rubanda kabarebe ko abizi uko byamugendekeye muri Congo uko yavuyeyo ibyo bibaga muri Congo bapakira indege bazana Kigali
bafashe igihugu basabura igihugu bapakira ibingi byo gusabura ku manywa y'ihangu inagari inkuru mbarirano nta munyarwanda utabizi uru kinshasa nta mukongomani utabizi hanyuma sikabarebe yavuga ngo Kayumba n'umujura atararwanye Kongo ataragi kinshasa umujura ninde tuzi ninde w'ibyamabuye y'agaciro kinshasa nubwo Kayumba yarakomeye ariko Kayumba ntabwo yagiye mu ntambara za Kongo nta hantu yarwanye izo ntambara za Kongo nta hantu yagiye muri Kongo kuyobora imirwano birumvikana yarakomeye ari i Kigali ariko Kabarebe wagaragaye ku butaka bwa Kongo waribye warasahuye ayo ni amakuru y'abakongomani byanyuraga ku maradiyo y'abakongomani bigaca kuri televiziyo bavuga ndenge barwande bazabamoyibi batuka abanyarwanda ubujura bwabo guhera kuri Kabarebe n'abandi bofisi bakuru hanyuma si yavuga ngo Jenerali Kayumba yamwasa ngo ni umujura w'igisambo wibaza umuntu uzwi n'amahanga cyane cyane nk'abakongomani duturanye iyo bajya kuba bavuga ubujura ntabwo bavuga Kayumba nyamwasa bavuga Jenerali Kabarebe ubanza Jonathan ubanza nahushije kuko nashaka gushyiraho ahantu bavuga igitabo cy'imbwa ibyo nakoze ntabwo ari byo nakoze manipulation nabi ariko naho ngaho urumva ko ntacyo bitwaye ntacyo binatwaye aho yego aho ahubwo nagira ngo ari naho nshimira ahubwo Serge aho yavuze ati ikoranabuhanga ririhuta ntawe uzavuga ngo ibintu ndagashyiraho ndakabonye ngo baramubeshyera yego ikindi ikigaragaza Serge niba ari ubuswa niba ari kwa kuba mu gatuza nka yanguge yari mu gatuza kuwisha se yego yego ariko ibyo nabyo kubyibutsa ntabwo ari icyaha kuko twari mu binyuma ndasobanukirwa neza aho yabeshye naho ariho abeshya ngo Kagame ngo Kayumba ntiyarwanye muri Kongo Kayumba ngo ntiyibye muri ko hose yari ibye cyane ari muri Kongo ari mu Rwanda azi umwanya Kayumba yari afite icyo gihe ntacyazi azwagabaga ibitera aho hantu hose uwo ari we akanasahura eh abasahuraga abanzi azi ko Kayumba ari we wari umugaba mukuru w'ingabo icyo gihe ariko yego ntacyazi azi ko ibyo bitera ari we wabigabaga azi ko ari nawe wagiye gukura Kabarebe ikesha se azi operation zakozwe uko zagenze we arahomboka gusa aravuga ibintu atanze yego reka kandi urebe akaga abantu nka Serge bagira yego ni ibintu Kayumba aba yabahaye ngo babeshye bagahomboka bagaturumbuka nabo bagahomboka bakavuga ibintu babeshya nta nubwo babanza no gusoma ngo banasome barebe ese imiryango mpuzamahanga ivuga iki kuri Kayumba kubw'izo ntambara mu bikorwa byose yagiye abamo bimwe aherutse kuregwamo baravuga bati ubwicanyi ibyaha nako ubwicanyi bw'intambara crime de guerre yakoreye mu Rwanda no muri Congo byombi arabiregwa hariya muri Afrika y'Epfo bitumye baba bahagaritse basubitse uruhushya rwo rw'ubuhunzi yego ikirego ni claire ubwicanyi yakoreye muri Congo yakoreye no mu Rwanda nibyo aregwa muri Afrika y'Epfo bikaba byaratumye basubika je kuvuga amagambo nk'ayo ngayo tumaze kumva ni iki kimumotiva ari umucikacumu w'amasasu n'udufuni twa Kayumba uko aturumbutse mu nkambi yiruka mpaka akagira ikinshasa biragoye kumva abawe na Roni ikamuzana muri Amerika biragoye kumva asobanukirwa ate ngo warabizi neza ngo yari ikinshasa mbona none se ko abizi neza ko atavuga ukuntu yavuye za tingitingi n'ahandi kugera ikinshasa yego ngo avuga abandi bahamuvanye batari Kayumba avuga andi mazina byibuze twumve uretse ko mfite n'abandi Kayumba agiye yohereza bavuga abandi bo ntibamuvuge kuko agira nabo yohereza kujya kuvuga abandi we ni kwa kora urumvane nabyo kubona uyu ari niba ari cyangwa Dick apromoka mu bintu ni ibintu Kayumba aba yamutamitse aramupfunyikira we akaza akabipromoka mu kuri abimuhaye atabizi narabasobanurire Joseph ntabwo Dick yigeze aba mu nkotanyi aho twarwanagaho n'abandi bakada bari mu bakotana wiberaga mu bigori nka nkongwa ibuganda
zaho bishimbo n'ibigori n'amasaka ntabwo yigeze aba yigeze aba umukata hanyuma se dukora ihuriyeho ntiyatinye gusinya ariko bakaba akomeza no kuvuga ngo ari membre fondateur kandi ibyo nari ngiye kukugarukira ngo nkwereke ubwo babwe niba ugira ngo wenda aho ndabeshya nkwereke ibyo ejo bundi muri 2010 turi mu Washington hari Maryland ntiwari uhiberese tumuhe ikaramu tumaze kuzuza ibintu byose akirukana ati rwose mwakabyara mwe ati sishobora gusinya ati murabizi Jonathan reka niwe wishyira hariya niwe wigize inshanutsi nguvuga ibintu byose ibyo Kayumba yamutekereye niwe yakoresheje na ese ubu zanutsi z'abasirikare ziri yakoresheje ngo ziyemera ngo ziri bari maze bakabuye babeshya abaturage ubu ngubu none bakaba baranihije Sejare ari ndavuga ngo byo rwose kuri radio itahuka tubomborana nako ngo ntabwo ari bya RNC ishaje kuva ryari urumva ko yabuze umufasha nyine akaba yamaze kugira kuba kwiheba zereje akaba avuga ibintu rwose byacyana mu byukuri gusa rero ibyo wabuze byo ibuka ko bayikoreshaga ngo abantu batanga amafaranga y'ubugamba ngo amafaranga y'iki ibyo byose Jean Paul azagaruka asobanura aho ayo mafaranga ari Icyo bayakoresheje kandi rero narabandikiye ndi umugenzuzi mukuru Jonathan narabandikiye ndabibabaza barantuka bo ngabo barimo bahari Abdul Karim urabyibuka urwandiko wari rufite si ibintu binafite n'uruhakaniro byose turabifite Joseph turabifite maze rero hagati aho ngaho gucyo nagira ngo nkwibutse Joseph ndakubwira ngo dufite A to Z yego y'ibikorwa byose byahise muri RNC kuva muri 2010 ariko se Jonathan nkwibutse akantu mu gihe radio itahuka imaze kuba populaire ariko popularity itanayitewe gusa na Serge Rubwe mbese harya aho yabereye mu bintu yabereyemo populaire harimo ya imyigaragambyo za Oxford aho ngaho yakorwaga nande si wowe Jonathan cyane si wowe wabaga wayiteguye bazi ingendo twakoze twubaka RNC yego na uwo micombero Kayumba yubatse ejo bundi yego yaje mu 2012 nibwo yakunze asanga ihuriro rimaze imyaka ibiri araza tumushyiramo ararisenya asenya studio hatarashira n'imyaka ibiri turaza kugaruka gato ku ihuriro kuri radio itahukana ko bagize akavuyo nyine bagize agatogo icyambere cyo ndiko twayishinze nabonye banehinduye nzongere mbyibutse bayihinduriye n'itariki yashingiyeho kandi ndiko twayishinze by'umwihariko Dr. Théogène Rudasingwa umunsi bayishinzeho turawuzi neza nubwo batangiye kuhindura Jonathan reka nabyo wenda turaza kubigaruka ndetse ahubwo Serge yarabisibasibye ariko ibyago agira tekinoloji ntizoroshye mfite amajwi ye cyane ku munsi wa mbere radio itahuka yavugiyeho iyobowe na Dr. Théogène Rudasingwa ibyo utakongera kubona ku rubuga rwayo kuko byasibwe ariko ndabifite ndaza kongera kubigaruraho ariko hagati aho ngaho nyine nibutse abo baserije nabo bose bagenda babeshya bakagenda bacabiranya yuko ikoranabuhanga ku mugani ritazaborohera rizababera umutego w'ikinyoma kubera yuko nkuko baranabyivugiye Jonathan yo kubanza kaga clip noneho nakabonye reka ngashyiremo nongere mbivuge ngenda yizeye aya mateka y'abanyarwanda n'ikoranabuhanga dufite nta muntu n'umwe uzabasha kutubeshya wagiye kuri microphone wagiye kuri national television wagiye mu kinyamakuru runaka ngo ejo azatubwira ati uriya mwabonaga ntabwo yari njyewe biriya navugaga ntabwo ari character yanjye ntabwo ari personality yanjye ikoranabuhanga rero aho ndi buze kurishima mu kanya nuko rizadufasha kugira ngo tube dufite data no mu myaka ijana iri imbere cyagi kacimbwa mujya muvuga ngo muzashyiraho ngo buke y'imbwa njya numva we na mugenzi wawe epi mati muvuga ngo urakora twaragitangiye Serge urakoze cyane Jonathan
Reka niba bitakubangamiye Jonathan, reka tufata akaruhuko gato dushyiremo umuziki, wenda wafata ijambo gatoya gatoya nyine tugashyiramo niko igitabo cy'imbwa turakigarukaho nitumara kuva mu karuhuko. Radio ihuriro ijwi rya New RNC, dufite saa tanu z'ijoro n'iminota icyenda, isaha za Kigali, isaha za Buruseli, Paris, saa yine z'ijoro n'iminota icyenda, isaha za London, saa kumi n'imwe n'iminota icyenda, isaha za Washington, saa tatu n'iminota icyenda, Joseph, London, urakoze kunkosora, uranahari. Urananye ubwo ngubwo Jonathan, rero ijambo ni ryawe, ijambo ni ryawe. Gukubitira ikinyoma ahabona ni ngombwa, ni intego, ni revolution nk'uko twatangiye tuvuga. Jonathan, ijambo ni ryawe. Urakoze Joseph, twavuze byinshi, twerekana ibinyoma, twerekana aho RNC igeze mu by'ukuri, ko itakibaho, ari umuzimu ugenda, yarangije gupfa, noneho rwose Serge we yanabihuhuye, yavuze ko radiyo ariye, n'abo bakadire baza bavuga ibyo bashatse ntaho bihuriye. Ibi byose rero ni ibigaragaza ukuri twagiye tuvuga, mu by'ukuri ni ibigaragaza neza ya mikorere ya DMI yakoreshejwe muri RNC, bigaterwa inkunga na Emirene de Cederi nawe yari muri RNC, bagakora ishyirahamwe ryo kuyisenya binyuze muri Kayumba na Micombero nk'uko babikoze basenye FDU. Ibyo twarabitangaje, turabigaragaza. Ikintu kimbabaza ni ukuntu twajyaga twereka Kayumba ukuntu Micombero arimo asenya FDU muri 2014 nyuma y'urupfu rwa nyakwigendera uriya muvandimwe wacu Colonel Patrick Karegeya. Twebwe tukagenda tuzi ngo umuntu ashobora amaherezo wenda kuzashyira mu bikorwa ibyo twasezeranye, naho arimwo asenya mu by'ukuri tutabizi ko n'imikoranire barimo bakorana na Micombero. Wabonye uburyo FDU yasenyutse igice cyacu, igice cya Bangiko kiragenda inshuro ikurikiyeho mwabonye, cyangwa se abadukurikira babonye mu by'ukuri imikorere ya Kayumba na Micombero, uburyo bafatanije basenya RNC bifashishije twa dutsiko twavuze tw'abatutsi b'abasirikare bahoze muri RPF, bahoze muri DMI, kwerekana uburyo bagiye basindasinda ibinyoma, kwerekana uburyo RNC bayifashe mu maboko babeshya ngo twanze amatora. Ubu si ibinyoma, ibyo twagaragazaga byose ntibibashibukanye, turaha ntitwabigaragaje, se abantu ntibabyibonera, none baragira batya bagasimbukira kuhagurutse aho basimbukiye kuri uyu mwana w'umukobwa wifitiye akababaro ku rupfu rwa se, k'ibikorwa bya se yasize bakabisenya, umwana agahaguruka ati jyewe akababaro kanjye gatumye nerekana ibyo ntatinyukaga kuvuga, niyemeje no kwiyamamaza ku mwanya wa perezida. Bagasimbukira hejuru bati ni umukandida wacu. Umva ahantu RNC igeze
mu gitondo bati ntabwo twemera amatora kubera ko ayo matora nta kuri kurimo. None se Joseph, yego, ibyo byose kumaze kubona uko biri, ko tumaze kwereka abanyarwanda ukuri, kwerekana opposition ubu ngubu bamwe mu bayigize uko bateye, niki cyangwa se ni iyihe mpamvu babonaga ko tutari dukwiye kuvuga ibi bintu, aneko ukuri kumaze kugaragara cyane ko ubu ngubu bareba isubiranamo rya radio na Serge n'abakadere bayo. Aragira ati ibyo Christine Mukama yavuga, ibyo Dick Nyarwaya yavuga ariwe Arab Abdulkarim, ibyo ngibyo ni ibyabo, ntabwo giye bindeba kuri radio. Ibyo navuga ni ibyanjye, ntabwo ari ibya RNC. Ati kandi radio ijwi ry'ihuriro nyarwanda, radio RNC aribyo ahereyeho buri munsi. Radio radio itauka ijwi ry'uruhu nyarwanda kuri yo bisobanura iki? None se Joseph, nibyo Bwana Didas yamubazaga ati wowe wibaza ko abanyarwanda ari ibigoryi batumva ukuri badakurikira ngo bisobanurire? Mukanya Serge ati Kayumba, ati Kabarebe yavuga ngo Kayumba ni igisambo. None se Kabarebe bavuze ko Kayumba ari igisambo, Serge abihakana ate ko Serge atakoranye na Kayumba, akaba atarabanye na Kayumba? Ubu ngubu agiye kumva ko Kabarebe ni igisambo kuko azi uko bibanye, azi ibyo bakoranye n'abicanye, abazi ibyo bakoranye, Serge babizi ate? Ariko akaza kuri radiyo agashyanuka akabeshya, abeshya abantu bacitse ku icumu, bazi neza ubwicanyi bwa Kayumba, bazi intambara yarwanaga, bazi uko yabaga ababyeyi ibitero. Hari abacika cumu benshi cyane bari mu mashyamba ya Kongo, impunzi zihari, abari hano hanze mu bihugu bizungurutse isi bigize isi, abanyarwanda aho bahungiye hose abenshi bahari bazi ubwicanyi barokotse, bwabo bwa Ruhengeri, bwabo bwa Gikongoro, bwabo bwa Gisenyi, bwabo ubwo muri Kongo. Agatinyuka akavuga amagambo nk'ariya abantu bayumva. Uwo Micombero ejo bundi se wiyemeraga avuga uburyo bajyaga bica abantu, uburyo bishe bagatabazi, yego, asobanura anagenda yiyemera ngo idosiye y'indege arayifite azi uko indege yarashwe, agenda abeshya idosiye y'indege ariko ese ubwo azi icyo yaba anahetse kuvuga ngo idosiye y'indege? Ibyo ni ibintu Kayumba yamupfunyikiye, ni ibintu bagiye gucabiranya ababeshya ngo bazimize ukuri. Igisetsa ni uko ibyo ngibyo ni Kigali yagerageje kumukoresha no kumwinjiriza neza kwa Kayumba, gusa avuga idosiye y'indege uretse ko yagize amahirwe yo kugenda agambana ari escort bakamuha ipeti rya majoro. Uzabaze Micombero ute se wabaye mu yihe bata y'u Rwanda uretse nyine kuba escort yo kwiba no gusahura no kujya kureba imiryango y'abahutu yo kwica hariya za Kicukiro, za Remera, za Kacyiru n'ahandi nk'aho ngaho. Ibyo tuzanagarukaho kuko ni enquête tugomba gukora nkuko twatangiye tubivuga uko kuri mu bihe abantu bashyize imbere ibinyoma bakabigira umuco. Uko kuri tugomba gushyira imbere ni igikorwa cya revolution. Twongere tubisubiremo. None se abagenda benshi ko afite dosiye y'indege yari yababwira uwayirashe? Ugomba kubivuga aranahari, aranahari, ugomba kubivuga arahari. Ejo bundi hari inyandiko iherutse ntafite hano hafi ariko tuzashakira wenda kanya, yavugaga aho bavugaga uriya ibari Roverdos w'umuavoka wabariya ba Espanyol
bishwe na Kayumba Nyamwasa na DMI nkuko twagiye tubyerekana mu biganiro twagiye dushyira kuri radio avuga ati rwose ati Kayumba Nyamwasa wo kuguma aho ngaho udafite n'ubuhunzi wundabunda za muri Espagne nyine usobanura ibyo wakoze aho ndetse ushobora kuba ufite kuhagirira ubuzima safe no mwendi magamba baguhiga ntibashaka kugushobora hano uri muri Espagne yabaye nk'umuhamagara amuhashwa yamubwiye ati rwose ati biruta ati ngwino hano muri Espagne uzusobanurire ibyo kwica aba Espanyol usobanure n'iby'indege birumvikana kuko birajyanye mu kirego cyari gihari ko cyane cyane bo ikibashishikaje muri kino gihe n'aba Espanyol bishwe muri za Ruhengeri nkuko twagiye tubibona kandi bicwa n'abantu boherejwe na Kayumba Nyamwasa Jonathan urabona rero ibintu Serge ariho avuga muri iki gihe ubona ko asa rwose n'uwayobewe aho ari ayacira n'ayamira bifitanye ndetse n'isano niyo RNC itakiriho Kayumba Nyamwasa yarayibohoje amaze kuyibohoza nawe asanga nkuko twari twarabimubwiye yarisambuye ko nk'imene ku mugani w'Abarundi akaba yarabuze uziko mbere na mbere Serge yajyaga muhamagara ati general ati general ati rwose ati vuga ibi bintu none ubu yaramuze general nta kiboneka Jonathan nta kiboneka turavuga radio general yaradizatinze ku mugani reka ahubwo twibutse ibyo radio n'amateka yayo uziko Serge Serije ko yego ibyo biganiro byo tubifite bibitse nuko azi ko technology nyine yateye imbere reka nze mbimuserive gatoya mfite n'ibindi byinshi cyane ariko reka hari bwa mbere na mbere harahavuga ukuntu yaje muri RNC ko yazanywe na Théogène Rudasingwa yarasigaye asuzugura kubera ko general nyine yaramubwiye kumusuzugura urumva ibyo Kayumba Nyamwasa akora gusuzuguza bagenzi be abandi bayoboke ba bihuriro ibyo arabikoze ibyo bya Serge babyibuka yirirwa zana za CDR na MND azana ibitabo byabangeze n'iki cyose yabamubaza bati Serge rwose ko radio witesha umurongo yabibajijwe n'umuhuzabikorwa mukuru ari wari Dr. Théogène icyo gihe uribuka igisubizo cy'agasuzugo cyari gihari uribuka ukuntu Chondo nawe yazamutse akamufasha uribuka ukuntu Escort Jean Paul Turayishimye nawe yavuze ati ngeze yasana ahubwo ni mwiza cyane nibyo yakoze ni byiza ari umugogo uwivuga umututse uretse ko bose ari abicanyi ari abo ba Escort ari nabo ba CDR mu yandi magambo rero Jonathan reka twibutse iyo radio ukuntu yabohojwe iyo radio yibuka ko banahinduye na anniversaire ushize baravuze ngo radio ngo imaze imyaka iba ari ine ngo yavutse ku itariki ya 29 z'ukwa kabiri reka nabyo tubyibutse seri turaza kubyibutsa seri ko radio yavutse ku itariki ya 25 z'i Washington ikiganiro cya mbere kikaba ku itariki ya 26 z'i Washington kuko biba ari mu masaa mbiri z'ijoro z'i Washington ariko masaa 8 y'ijoro ni ukuba ko bwari bwakeye muri Afurika y'Epfo kuko Kayumba Nyamwasa yarakimwe muri icyo kiganiro ni ukuvuga ko iwe muri Afurika y'Epfo hari tariki ya 27 noneho kwa Serge nawe kuko nawe yakivugiyeho yavugiye kuri iyo radio nyine narabibonye Jonathan twabashe kubibona ko nawe muri icyo kiganiro cya mbere cyarimo general nawe yabajije turase kumva ko kajwi ke twumve nyine radio yatangiranye nayo koko radio imuha imbaraga ituma amenyekana ariko ibikorwa byacu twese Jonathan nibyo byatumye agira nuko kumenyekana harimo iyo myigaragambyo wateguragamo harimo wa Karundura uriya wa Oxford aho Kagame yatewe amagi n'ibindi nk'ibyo ngibyo ndetse akanaguteza na murumuna wawe ngo agutuke ntawe wabyibagiwe ibyo byose zuza reportage kandi wabaga wigizemo uruhare ndibuka ukuntu wataye umuryango ukajya no gushaka Serge mu kurangira ahantu yaheze ndibyo byose ndabyibuka noneho nyuma ariko general yamara kubijyamo byose bigahinduka
ikibazo cy'abanyarwanda bakunda babica bakunda bitwa ba general kabone niwe warabicanye bakarahabutaka ubundi abandi bakabita imbwebwe. Iyo teme nkoresheje Serge Ruhunyumvu barumva icyo nshatse kuvuga kuko hari ibyo twaganiriye akoresha iryo jambo simvuze ibyo ari byo ndabyihore ko iyo teme nkoresheje imbwebwe ari ikoresheje avuga abandi batari general Jonathan. Sinzi niba nta cyurenza reka turebe ukuntu Serge Wongo nyine utazi radio nyirayo uko yaje mbere na mbere mwihuriro nuko yaje kuri radio reka tubimwibutse reka uko yamuzanye tuje mwihuriro angurugire kugira ngo byumvikane neza. Ihuriro ryari kimara kuvuka RNC hano muri Amerika barimo gushakisha abanyamuryango bashakisha abantu bashyira mu myanya ya politiki. Icyo gihe rero ndabyibuka nsaguhura n'umugabo Rudasingwa Théogène icyo gihe turahura turaganira nyine twari duhuriye muri famille quelque part ahantu hari habaye ibyago nawe yatabaye turahura ndamusuhuza nawe aransuhuza bisanzwe ariko nza kumva umukuntu arimo kuganira numva mbaye interesa ndavuga nti ikamwegere mubaze ntega matwi n'ibyo avuga n'iki ubwo birangirira aho ngaho ariko duhana nimero za telefone nyuma tuza kuganira nyuma turanahura kugira ngo numve akarusho k'ihuriro nyarwanda. None icyo nakuyemo naje gusanga nsanga ko ntabwo ngiye kujya mu ihuriro ari ukugira ngo ihuriro ringirire ibibazo cyangwa ngo mbabwire ngo ribadukemure ibibazo ahubwo njyewe mfite iki najyana mu ihuriro kugira ngo ihuriro ribashe gutsinda kugira ngo ihuriro ribashe gukemura ibyo bibazo ni uko ninjye mu ihuriro mvuga nti niba abagabo bari bateranye cyangwa batatu bavuga bati turabona hari ikibazo kandi muri iyo minsi nanone bari bamaze igihe bamanitse Rwanda briefing narayisomye ndanayimprima ndayifite dokima ahangaha ndavuga nti dore ibibazo biri muri Rwanda briefing bimaze imyaka irenga cumi n'ingahe bitavugwa aba bagabo ndabona batangiye kujya babivuga kandi rero natanga credibility n'abiyivugiye credibility burya n'icyo gikomeye cyane Tarasise Mpano ushobora kuvuga inkuru bakavuga turi muntu ki ariko Serge ashobora kuvuga inkuru bakavuga ati wenda ibyo yavuze Serge tubishimangiye cyangwa turabyemera bitewe na titre runaka cyangwa na stati yari afite. Nahaye cyane cyane Rwanda briefing credibility kuko nayisomye mbona abantu bayanditse bivire mu butegetsi kuruta uwari kubivuga twarabanye mu nkambi twarabanye mu nzira havuga nti ya ni kagahinda kacu twabayemo ni ya traumatisme nko bavuga ngo Kigali yo bavuga abantu bafite aho ngaho byatumye Serge tukira aho ngaho hawa Jonathan ngira ngo babyumvise ati naje mu ihuriro numva ngomba gukora ihuriro yarangiza ati didas iradita uka ifite freedom of expression ariko political party does not have it. Umvise Jonathan kandi ngo yaje kuko uranyumvira umvise ni wa murokiriza ariko ni Théogène Rudasingwa yasuzuguye dufite nabyo za record nyinshi cyane zabyo zitabarika yasuzuguye bikomeye kandi mu bintu stupid ariko yamutejwe nyine na bikomago ubuse abo babeshyaga ngo turatinze urugamba ubu bahagaritswe n'iki mbaze hari akandi kantu Jonathan uzi ko bahiye nyine iyo minsi yose ya anniversaire ya Raditahuka ariko reka nakubiteho gato rwose ikiganiro cya mbere cya radio Itahuka iryo zina uziribuka twarishyizeho ku itariki ya 25 mu mugoroba isaza Washington noneho ikiganiro cya mbere kiba ku itariki ya 26 mu masambi sambiri za Washington gikorwa na Kayumba Nyamwasa ariko kuri studio ndetse unamubaza ari Dr. Théogène Rudasingwa. Reka rero wumve Serge
yabivanye kuri radio itahukungu yarabisibye nta wayiboneye ko nkuko yabivuze ati ikintu kitwa ikoranabuhanga rwose ni ikintu gikomeye cyane kizajya gikoza isoni abantu babeshya reka nawe tuzimukoze niba kizigira noneho dushyireho ibintu yasibye utasanga ku rubuga rwa radio itahuka ukuntu muri iryo joro rya mbere rya emisiyo ya mbere nuvuga tariki ya 26 ku isaha 2 za Washington nawe yageze aho ngo niyo muntu wa mbere utari muri radio utari mu ihuriro na kutari muri radio wahanze yabajije abaza Dr. Théogène Rudasingwa ubundi kuri radio itahuka ubushatse ahantu ibiganiro bya mbere kandi byari bya Dr. Théogène Rudasingwa ntiwabibona hari ibyaserije gusa bitangira mu kwa kane ayo mezi abiri yose hagati yo kwa kabiri 2012 no kwa kane 2012 ntacyubona utangira nyine harimo serije nabyo turaza kureba uko yaje kuri radio nabyo arabyivugira turaza kubisubiramo ariko tuzaba tubimwibutsa buri gihe nkuko yavuze nkuko yivugira nyine ko technology ari ibintu bizajya bituma umuntu atavuga ngo uyu sigeye ngo bisigewe nawe rero katubimwibutse gatoya wumva ukuntu mu kajwi gatoya cyane katarimo arogance nk'iyo ubu ngubu avuga ati mbaze general nyine reka wumve ngaye nturutse hano muri Georgia nagira ngo nshimire lieutenant general ko yimenya mwasa kuri iyo presentation yaduhaye iyo presentation ni nziza cyane ariko njyewe mfite ikibazo nshaka kumubaza cyerekeranye n'urubyiruko rw'abanyarwanda kuko ugereranyije ibyo tubwiye n'amateka u Rwanda rwagiye runyuramo turagira ngo tumenye neza icyo ateganya na message yaha urubyiruko rw'abanyarwanda u Rwanda ubu rushobora kuba rufite miliyoni zigera kuri 11 kandi urubyiruko rushobora kuba rugeze ku 3/4 amateka y'u Rwanda mwese murayazi uburyo abanyarwanda bagiye bashorwa mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi by'intambara ubu turabizi neza ibikorwa by'intore bagenda bashoramo abanyarwanda bo kugira nabi abantu byose message lieutenant Kanyumba yaduha ni iyihe nk'urubyiruko kugira ngo tumenye neza inshingano zacu kandi n'uburyo ihuriro nyarwanda ryahamagarirwa urubyiruko kwitabira ibikorwa by'ihuriro bakaba mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi murakoze urumvise Jonathan Théogène Rudasingwa nyine wari kuri studio aramusubije yamuhaye ijambo aranamushubije aha turi kuri tariki ya 26 z'ukwa kabiri muri 2012 ku isaha za Washington isaha 2 za Washington kuri 26 none rero ngo radio itahuka ngo anniversaire yayo ngo ni tariki ya 29 z'ukwa kabiri ibyo twamaganye twivuye inyuma kuko gusiba amateka ya RNC ugasiba amateka ya radio itahuka ni ubugizi bwa nabi ni akaga nta nicyo wazanamanya n'abanyarwanda mu gihe urwuvuge ngo se muhanuka Kagame ukabukora ibyo ngibyo se urumva uba utariho wese kuruka abanyarwanda Jonathan ijambo ni ryawe niga umutego wanga ikinyoma ngo ushoboka nyirawakiri aho nibyo nyine ese wowe umuntu uzimiza n'amateka y'uwamuzanye aribyo nahoze mvuga bya wa wundi witwa Pimake urumva ariko bitari ibyo byasirije aho yaje yivuga n'akajwi bamubaza Théogène Rudasingwa turinda ati ni serije urumva akaba azi ukuntu yaje umuntu yaramurokise aramwubashye cyane twaramwubashye cyane twese twaramukunze Serge turamwubaha tumuha imbaraga mubakomeje radio niwe wamutoje uburyo ayikoresha ese mubakomeje radio harimo n'ibiganiro byanjye hagati aho ngaho ntabwo mbivuze naba nciye nk'amabere bivugwa na bose yego ibiganiro byanjye yego kubona ibiganiro bya harimo ibya Théogène harimo ibiganiro yego ni byawe twaraje rero twese ariho harira rwose ngo simfite icyo mvuga n'ibintu byose nzano no gutangira bya biganiro by'ubukangurambaga ku bukungu n'imibereho y'abaturage nsigaye numva bariho bavuga ngo rwose ngo ibi bintu ngo tubivana hana babeshye
babeshya n'abandi bose natoje ibinyoma babeshye bari bo Edward Kabage muri ya mvuge n'izina kuko ntidutinya twe kuvuga ibintu ko biri aho numvise ari wabeshya ngo ku ngo contestation y'imibare ngo ivana handi ikiganiro cyanjye kuri radita ukacyambere cyambere habaye ukuvuga ko iriya mibare ntawe uhuriye n'ukuri nicyo kiganiro cyambere cyanjye kwitahuka nakomeje kubitsindaje no kwigisha wose ari mu baserije nabo nuri ya Scott turayishimye ndetse nabo ba Edward Kabage ariko birirwa babeshya ariko tuzaba komora nibikagutatere umubabaro wakoze icyiza cyo kubigisha we nabikoze simbirogretse ntabwo babeshya bakajyamo bakarimanganya ariko nibyo bya bindi by'umutego wanga ikinyoma ushibuka nyirawakira ukabashibuka nabo ubwabo ni abanyabinyoma bateye ubwoba bamenyereye nyine gusahura nta kibi nko kubeshya vuga ibintu uko byagenze amateka ni amateka niba warashinze ihuriro wararishinze ntawe uzabivanaho ibintu rero Jonathan tugaruke kuri George Orwell hari ibintu abo bose bagenda bakora aribo ba Serge na ba Kayumba Nyamwasa ibintu muri iyo systeme ya 1984 nuvuga 1984 nako muri icyo gitabo hari aho bavuga nyine imico ya igitugu aho umuntu babaga nyine bashatse gukuraho bamwicaga barangiza bakanamusiba n'amafoto bakayasubiramo Jonathan ahantu yari ari ari kumwe n'abandi benshi bakahasiba ntubibone nibyo rero bagiye bakora baserije iyi mikorere nk'iyo ngiyo ni ya DMI kuko nayivana imico mibi kuri iyo regime ya Stalini kuko niyo icyo gitabo cya George Orwell kiba kivuga aho umuntu nyine niba hari nk'isabukuru ku munsi mukuru ugasanga hari nk'abantu wenda tuvuge 30 bari ku ifoto uwo babaga nyine batesheje agaciro cyangwa kenshi banamwishe baragendaga n'ifoto bakayikuraho bakajya berekana ifoto atariho none rero ibyo Serge yivye babyitaga vaporization mu cyongereza aho ngaho kuko niho icyo gitabo gituruka ibyo bintu bakora ba Serge n'abandi ni vaporization shame on them kontaye rwose Jonathan twamagana mabi kubera ko nk'uko twatangiye tubivuga ahantu ikinyuma kiba kimaze kuba umuco mu bihe nk'ibyo ngibyo kinyuma kiba kimaze kubamo umuco ukuri kuba ari igikorwa cya revolution shutero zitwumva rwose muri bintu tumaze hafi umwaka dutsindagira ukuri niko kuzatubohora ukuri niko kuzatuma urugamba rutera intambwe ntabwo ari ibinyoma by'urugamba batanateguye batiteguye no gukora mu by'ukuri kuko barabeshye biri no mu byo twapfuye Jonathan warabikomojeho kandi tuzabigarukaho ijambo ni ryawe Joseph umuco w'ikinyoma ni ngombwa ko tuhamagana ni ngombwa ko ukuri tugushyira habona ni ngombwa ko abanyarwanda batozwa kuvugisha ukuri ni ngombwa ko abanyarwanda bakwiye kumenya ko twigobotoye ingoma cyangwa se ingoyi y'ubuhake ingoyi y'ubukoloni ingoyi y'ikinyoma nubwo bisa nkaho iyo ngoyi tutayivuyeho ahubwo twarushijeho kuguma no kwiboha naho tugiye tuboneye revolution abantu babaho mu kinyoma kugeza ubutegetsi bwa Habyarimana bukoreye coup d'etat Kayibanda ikinyoma kirakomeza kugeza aho inkotanyi zitereye ikinyoma kirakomeza n'ubwicanyi kugeza aho duhungiye noneho no mu buhunzi aho twakize amabi yose yatubayeho aho twakarebye ni nayahe masomo dukuramo ngo noneho twimike ukuri noneho ahubwo tukaguma gutsindagirwa mu kinyoma tukagihatirwa no kukijyamo noneho nugerageje kuvugisha ukuri agahindurwa umwanzi bakamwamagana
ngo arica ubukwe rwose arabuze inzoga kunyoga. Nibyo ibi ngibi tuvuga, nibyo ibi ngibi tushyirahabona abashikama kudutuka cyangwa nababwira iki ntibashikame, ariko Joseph twiyemeje ko ukuri kujyabona kuva aho amateka y'Abanyarwanda abereyeho, ukuri kwarazimye, ubutabera burabura, habura kirengera, imfubyi abapfakazi bararengana, bakarenganywa n'abakabarenganuye, n'abo basanze bakabarenganya bakabatsindagira no mu kinyoma ngo bemere, ari byo ubona ubu ngubu hariho n'ubushize bw'isoni no kwiyemera, ari byo ubona Joseph Kagame washiritse isoni na Demae gushyiraho biriya bintu ngo byande umunyarwanda n'ibindi. Rero ni ibintu byubakiye ku kinyoma by'ubugome n'ubutindi, nibyo turwanya, ni nabyo turwanya no muri RNC ishaje, nibyo turwanya muri za Emery ni Decederi, nibyo turwanya. Ibyo bintu byose byoretse igihugu, abanyarwanda bakwiye kumenya ukuri, kandi nkubwire Joseph, iyi mbuto turimo tubiba y'ukuri, ndakubwira ngo amaherezo niyo izatsinda ikinyoma. Nta gushidikanya Jonathan, nta gushidikanya na gato, nta gushidikanya, bitinde bitebuke, nta yindi nzira, aba bose bazashiduka bisanga ibinyoma byabo byabafashe mu ijosi bibaniga. Ariko rero bibaniga Jonathan, ntiwumvise ukuntu bari bavuga amagambo acurikiranye ateye akaga, ababaje atajyanye n'ubwenge. Arababaje. Ni ngombwa ko haboneka inzira yo kugangahura. Noneze ntiwumvise ko bari ku rugamba rumwe Gasana Didas aza akavuga ati bimaze kumugera mu ijosi, yarabihaze Didas. Yarabihaze ati rwose ati ntimugafata abanyarwanda nk'ibicucu. Kiraho Serija mutwama kamwuka inari ariko ntibishoboka. Reka turebe siwe wenyine yibutse kuko arengwa vuba cyane, abantu bose ararengwa bikomeye cyane. Reka tugaruke kuri radiyo kuko ikiganiro cyabaye cya radiyo nyine n'ibivugirwaho n'ukuntu Serija asigaye avuga ko radiyo ibivugirwaho ntawe bihuriye n'ibya RNC, kandi RNC ishaje kandi ari rwo rya RNC ishaje. Ariko rero reka twanibukije uko yayijeho, twibutsa n'amatariki dore ko banayahinduye, bakagenda banasiba bakora ibintu bimeze nk'ibyo kwa Staline bya vaporisation, nyine gusiba umuntu baramusibaga bakamwica, kenshi n'amafoto bakayagira ni n'ahantu yari yanditse bakasiba n'ibitabo bakabisubiramo. Nibyo bagerageza gukora gusa muri kino gihe cya nouvelle technology ku mugani wa Serge. Akantu ndibuze kongera gushaka nka n'agaheruka wenda n'ibishoka. Hari ahantu ejo bundi, nako Serge bundi hashize umwaka mbere yo kugira ngo tunatane, twari muri crise ikomeye. Icyo gihe ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa kabiri 2016. Hakurikijwe nyine ukuntu radiyo ukari imaze kugira imbaraga, imaze kugira rwose isura nziza mu maradiyo yose, isura yari imeze nk'iyo abantu b'abanyarwanda benshi bari bafitiye RNC, yari igifite icyo gihe ubuyobozi, tubifitemo uruhare rwose, tubivuga ibintu uko biri, kuko nta kwicara ngo tubeshye, si igihe cyo kubeshya ngo twicishe bugufi bihambaye uko abari bari ku isonga ni twebwe ahangaha, ari iyo radiyo, ari n'ibintu byose bariho batobanga, ibyinshi ni twebwe. Uza bituburanya azaza bivuge, kuko ntazabona n'amagambo yo kubivuga, ni ukuri gusa. Reka rero twibukiranye gatoya ukuntu kuri iyo tariki ya 14 z'ukwa kabiri 2016 Serge Ndayizeye yaganiriye na bagenzi b'abanyamakuru muri Ndabahabi Jean Claude na Semana Tarcisse Tristo na Nigibagiwe, bakaganira nayo bareho mu gati radio rwose ikomeye cyane, nawe urakomeye. Ariko rero byagenze gute, amashuri wayigiye y'ubunyamakuru, mbese kuyijyaho bwa mbere ntibyaguteye ubwoba? Wumve nyine, wumvise ukuntu
Théogène, docteur Théogène yamuzanye wumvise n'iki bibazo bya mbere yabajije kuri uwo munsi radio yatangiye rwose bwa mbere ibiganiro nyabiganiro uko mbere twa twayitangije tariki ya 25 ko zi Washington mu mugoroba ariko ko mu mugoroba akurikiye tariki ya 26 ariho ikiganiro cya mbere cyatangiye kigatangira na Kayumba Nyamwasa na Serge akabazamo biri twumvise noneho rero umva mu mateka y'ukuntu nyine yaje guhabwa imfunguzo za radio iri yashimuse nyine akavuga ko iyo radio nawe uhuriye na RNC reka umve ukuntu yazihawe izo mfunguzo itangazamakuru nta nubwo nemera ko narigiyemo burangiye nta nubwo nifata nk'umunyamakuru nifata nk'umuntu buriya iyo abantu bavuga ati umunyamakuru Serge Ndayizeye buriya ntabwo nkunda niyo titre cyangwa tayituma mushaka kumpa ahubwo njye nifata nk'umuntu uharanira ko ikinyoma kiranduka nifata nk'umwaktivisme uharanira yuko duca umuco w'ikinyoma itangazamakuru ntabwo narigiyemo kuko ari ikintu nakunze cyangwa numvaga nshaka gukora kuko iyo ndishaka mba naragiye mu mashuri nkajya gufata ubumenyi bw'itangazamakuru ahubwo itangazamakuru narigiyemo ari ukugira ngo mfashe abandi banyarwanda baharanira yuko umuco w'ikinyoma uranduka umuco w'akarengane uranduka ntabwo rero nagiye mu itangazamakuru ari shuwa yanjye ndakeka ko nabigiyemo ari ibintu improvise ariko uko bigaragara nyuma y'uko wumvise umutima uguhata ngo uyu mwuga uyu murimo wukore mu by'ukuri waniyemeje nyine kugendera mu murongo abanyamakuru bakurikiza tugutega amatwi kenshi baba abanyarwanda bari mu mahanga haba ndetse n'abari mu Rwanda wese uniyemeza rwose kuwukora ukurikije icyo usaba aho rwose Jean Claude ndagira ngo se nkugaruka inyuma gatoya kuko buriya iyo ukora ikintu uza akamaro kacyo ugikora commitment yose yawe ni ukuvuga rero ko iryo tangazamakuru mushaka kunyumvisha nk'abanyamakuru b'umwuga kuko nzi neza ko mwabyize mukanabikora mukiri mu mwuga w'itangazamakuru ubwo nubwo mugerageza mu wundi buza murimo ni ukukwereka ko hari inzira wari warahisemo njyewe ndabyibuka uburyo ninjiye mu itangazamakuru mu mwaka w'2012 ubwo nyine abayobozi bakuru b'Abanyarwanda bafataga icyemezo cyo kuvuga ngo dushyireho wenda radio cyo gira byibuka umuyobozi wacu mpuzabikorwa mukuru Dr. Rudasingwa abitubwira aratangira ku munsi wa mbere tumutega amatwi munsi wa kabiri tumutega amatwi yagombye kujya mu rugendo agiye kujya mu rugendo arampamagara arambwira ati Serge uzaba umunyamakuru ndamubwira nti ntabwo bishoboka sinshaka umunyamakuru ntatangazamakuru nize arambwira ati oya ati no mu gisirikare burya dushaka kuderega tukavuga tuti turakuzamuye tuguha igarade cyangwa urakora ikintu runaka agira gutya buracya mu gitondo afata indege aragenda ubwo rero nagombye kujya kuri radio ariko kujya kuri radio utarigeze kuri radio kuvuga inkuru utazi kuvuga inkuru cyo birumvikana naraganiraga n'abantu bisanzwe tuganira kuri kije runaka umunsi wari utarumva mu mutima wawe ufite uwo muhamagara nta unari mfite rwose ubwo byana nanunguye ubwo nakubwira ko umunsi wa mbere udakimwe yambwiye ati urubye kuri radio yewe na mode pass yari yampaye kugira ngo nje muri radio yarananiye bitewe nuko nagize panic none se Serge aho urabyumvise nako Jonathan yatangiye Serge avuga ati nagiye mu itangazamakuru gufasha abandi kugira ngo umuco w'ikinyoma ucike wabyumvise nabyumvise cyane ahubwo no muri iyo interview arabeshye aragira ati turi mu nama yo gushyiraho radio iyo nama yabaye ijyanye nama ntiyari ayirimo yego aho icyo ni ikinyoma cya mbere nta yari arimo wibuke ko radio ahubwo ijya aho ariwe nijye wagomba kuyobora nijye ngarambe wajya ugomba kuyobora radio ahubwo nuko nta mwanya nayo biboneye nta mwanya wabiboneye noneho ariko ubwo radio yari imaze igihe yari yaratangiye gukora nibyo uko no wibuka abaza mu kiganiro cya Kayumba yabazaga Dr. Théogène yego aho rero igisekeje urumva uko yaje
uko yatojwe uko yahawe ikaze mu ihuriro uko yaje kugirirwa icyizere ahabwa radio uko noneho ubu ngubu radio itakiri yihurira ariye nibyo nagira ngo uhuze abanyarwanda bumva ibi ngibi bumva ibyo binyoma nawe byabo bakadre bo muri gusa yaranahumye yaranahumye ntikibasha no guhaguruka ntikibasha no gutekereza kuko igezaho mu by'ukuri wumva ibiganiro nk'ibyo biganiro Serge yatinyutse gukora yumvikanisha ko radiyo ariye ntayihuriye na RNC ariko tumaze iminsi tuvuga ko nta RNC nta buyobozi igira bwarangiye nyine nta leadership ntayo ubu se nti hari ugishidikanyaho ikindi cyo ni n'abanyabinyoma kuba ngo nagiye mu itangazamakuru ngo ngiye gufasha abandi kurwanya umuco w'ikinyoma kugira ngo umuco w'ikinyoma ucike iyi radiyo yabaye radiyo y'ibinyoma ngo kandi ibinyoma azajya bakora ngo ntibizajye bibazwa RNC ishaje kandi ubwo abo ngo nibo babeshya abantu ngo nibo bagomba ngo gukuraho ngo ubutegetsi bubi buriho ngo bakayobora abanyarwanda ubutegetsi bwa Semuhanuka Semuhanuka azakurwaho n'ukuri ko abanyarwanda basobanukirwa n'ukuri bagahaguruka bakamurwanya gusa bashingiye ku kuri bashingiye ku bwicanyi n'ubugome bwakorewe abanyarwanda buyobowe na Kagame buyobowe na Kayumba na Kabarebe na Nziza na Dani buyobowe na Rwahama na Barinda buyobowe na Karenzi Karake n'abandi bari ku isonga bayibingira n'abandi ni benshi twatanze urutonde dushingiye ku bya MNDCD ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda 2003 ukuri kukajya habona dushingiye ku byabaye kuva 59 ari naho nkomoko y'impunzi nyinshi byabaye akarande n'uyu munsi wa none impunzi zikaba zikizerera amahanga arizo zigenda zikazavamo abatera igihugu amaraso akameneka ibi n'abantu bakwiye kubimenya bakabyumva bakavuga bati no enough is enough ntabwo tugomba guhora dushingiye kubicanyi ku banyabinyoma ukuri kugomba kujya habona ahubwo sigaye nterwa isoni no kuguma kwitwa RNC bigeze ahantu bimaze izina bararyanduje ni ukuri ibyo uvuga ni ukuri Jonathan bararyanduje ahubwo abayobozi mukwiye kureba uburyo twicara iki kintu tukakigaho izina bararihumanyije arahumanye ni imizima igenda barangiritse bamaze kubesha none ikibazo ni uko barihishe na radiyo nta mesaje kigira uretse ibinyoma barakubitiranya kandi n'ibyo ivuze ngo ntabwo biba bihuriye n'ihuriro hanyuma se abanyarwanda babwira baribwira ko ari ibinungu bicucu icyombero misiyo yarayirangije kashe yarazishyikiriye yaguze amazu yaguze ibintu n'umuga ye misiyo yazigezeho Joseph ariko tugomba kubyandika cyane cyane kuri Kayumba ntabwo mico imbere twashinganye ihuriro ntabwo twashinganye RNC uwo twarishinganye ni Kayumba Nyamwasa ahubwo Kayumba Nyamwasa yaraje aza afite misiyo zarazirangije yashenye FD yashenye RNC abifashijwemo na Kayumba na Chondo nibyo ibyo Joseph n'ubyibagirwe waniyo n'ukuri ibyo n'ukuri ariko nibo tugomba kwamagana kurushaho kuko twari twarayibonye twaranabivuze amahirwe nuko igice cyagiye cyarwanije ayo mafuta ya MNDCD
kugeza aho DMI ije igafatanya na MNDCDR bakabasenya bakabajugunya hanze bakagenda uziko twagumije gukorana nabo no kuvugana nabo rwose kugeza aho Kayumba na Micombera amaze kugirira imbaraga na Chondo ushenye RNC turagenda babandi ba twashinganye Dr. Nkiko na Ndahaye Eugene uziko nubwo yari yaravuye ariko twari twarabikoranye twari niwe wari uyoboye imishikirano ya mbere n'iya kabiri niwe wari ubikuriye niwe wohereje intumwa na Sixbert Musangamfura na Sixbert ubu ngubu tukaba turi hamwe kuva ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi yego ibi bikorwa tumaze gukora dushyize amaboko hamwe reba Rwanda Truth Commission reba manama twakoze reba kwemera genocide yakorewe abatutsi ku mugaragaro abahutu n'abatutsi turi hamwe tukabihagararaho tukanabitamika abandi bikabaniga bakaba babyemera babitamwa amarira bari mwabo ngabo bo muri MNDCDR kuko mu bintu bibateye ingorane ibyo nabyo birimo ukuri burya kuniga ku mugani wawe yego badashaka kwidavugwa Jonathan warebye ku gihe cyageze narebye Joseph ngira ngo rwose ushatse wasoza nicyo nashaka gusorezaho cyo kwerekana ko ayo maboko imana yashatse kugira ngo tuzatabara u Rwanda kuri kujya habona iduhuza nabo bagenzi bacu bitandukanije n'ikinyoma cyo muri MNDCDR tukaba dushyize hamwe tuzereka abanyarwanda ukuri n'imigabo n'imigambi ibyo duhagazeho murakoze amahoro n'imigisha y'Imana bibane n'abanyarwanda ndetse n'abadukurikira nawe Jonathan nta kindi nasorezaho nko kwibutsa Serge w'ibyo yibukije abandi bose hamwe na Ali Abdul Karim kuri cya gitabo cyabo kimbwa Rwanda nongera bivuge ngenda yizeye aya mateka y'abanyarwanda n'ikoranabuhanga dufite nta muntu n'umwe uzabatsa kutubeshya wagiye kuri microphone wagiye kuri national television wagiye mu kinyamakuru runaka ngo ejo azatubwira ati uriya mwabonaga ntabwo yari njyewe biriya navugaga ntabwo ari character yanjye ntabwo ari personality yanjye ikoranabuhanga rero aho ndi buze kurishima mu kanya nuko rizadufasha kugira ngo tube dufite data no mu myaka ijana iri imbere cyagi kacimbwa mujya muvuga ngo muzashyiraho ngo buke y'imbwa njya numva we na mugenzi wawe epimati muvuga ngo urakora